nkubwire ko ntabwo uburibwe uri gucamo n'umubabaro ufite bisobanuye ko uri umunyantege nke. Ntabwo wasenyutse, ahubwo ni uko ukiri mu buribwe bukabije. Gukira bisa naho biba ari akajagari kenshi, ariko niba uri gutera intambwe yo gushaka uko wava muri ubwo buribwe, uri gukora ibintu by'indashyikirwa. Uri umunyembaraga, nubwo gukira bisa no gutera intambwe ijya mbere, ubundi rimwe na rimwe ukongera ugatera indi isubira inyuma, ariko buri ntambwe yose uteye ni urugendo utitaye uko yaba ingana kose. Hari igihe wumva umeze nabi, umeze nk'uwacitse intege, nk'uwatakaje byose, ariko ndagira ngo nkubwire ko utasenyutse, ahubwo uri gukira. Ibyo wanyuzemo ntibivuze ko warangiye. Ibikomere byawe si ryo herezo ry'ubuzima bwawe. Hari urugendo rwo gukira, komeza utere iyo ntambwe ijya imbere. Ntacyo bitwaye kumva unaniwe, ntacyo bitwaye kumva ufite uburibwe bukabije, nta n'icyo bitwaye kumva umutima wawe uremerewe, ndetse kandi nta n'icyo bitwaye kurira. Ariko ntuzemere ko ibyo bigusiga muri ako kazitiro byagushyizemo. Impamvu uri hano ni uko hari icyo ugomba kugeraho. Ntabwo uri wenyine kuko Imana ibibona ibyo byose uri gucamo. Ntabwo uri wenyine kuko abantu bawe baracyagukeneye nubwo wowe wumva ko warangiye. Ntabwo uri wenyine kuko isi iracyakeneye urumuri rwawe. Komera, shikama, gwiza imbaraga z'umutima kandi usigeho kuganya, ahubwo ushake uko watangira urugendo rwo gukira. Ntabwo warangiye, ahubwo igihe ni iki ngo utere intambwe igana ku gukira. Ihangane, hatana, ukomeze urugendo, uri hafi kugera ku ntsinzi. Wakoze kudukurikira. Niba iyi nkuru yakunyuze, yisangize abandi. Kanda subscribe dukomeze kubana mu zindi nkuru zigusigira inyigisho. Time to know, igihe cyo kumenya inkuru zidusigira inyigisho. Muraho neza, ku bantu mwari mumaranye iminsi ikibazo cyo kugura no kuvana ibikoresho mu Bushinwa mwarabuze uko mubigenza. Igisubizo nta kindi ni Wanjian Trading Company Limited. Iyi ni kampani igufasha kugura ibikoresho birimo ibya elegitoronike, ibikoresho by'ubwubatsi, ibikoresho bya mekanike ndetse no gukura ibintu ubikura mu Bushinwa ubyoherezwa mu Rwanda, kandi tukabikugereza mu Rwanda mu gihe cya vuba cyane. Abantu namwe mwarwanaga no kohereza amafaranga ava cyangwa ajya mu Bushinwa, nabyo turabibafashamo. Yuanjian Trading Company Limited ni kampani yizewe y'Abanyarwanda ikorera mu Rwanda no mu Bushinwa, ikaba ifite uburambe mu bintu bya logistique. Abadukeneye mwaduhamagara kuri nimero muri bubone kuri ekara yanyu. Nimutugane tubahe serivisi nziza mutasanga ahandi. Yuanjian Trading Company Limited, Beyond Your Vision. Muraho neza, ufite ubukwe, ufite anniversaire, ufite inama se, wabatirishije cyangwa inshuti zagusuye, none urifuza umuntu ugutegurira ifunguro rinogeye ijisho, rikaryohera akanwa, rikamanuka neza mu muhogo nta mbogamizi? Turahari ngo tubigufashemo. Duhamagare tugukorere ibintu byiza kandi ku giciro cyiza, utazigera wibagirwa na rimwe kuko uzahora udukumbura. Turahari ngo umunsi wawe ukugendekere neza. Udukeneye waduhamagara kuri nimero 0782 700014 cyangwa 0782 258334. Nimutugane tubahe serivisi nziza muzahora mukumbura.